n'imamo nge nabo nishaka domo kwa rimwe n'imamo ngo nyambara twite mane yumva neza ariko se Fabio wakoze iki najyaga kumusura tukaryama naho umugore n'umugabo tubanya nk'umugore n'umugabo noneho hari umuntu wanumye amavuta manje kuyamujyanira turaryamana ariko atari nge biturutse twaryamanye byabanje kuba induru ndende aza kuntera inda imake waciye inyuma Tewo yanga kukubabarira yanze kumbabarira no kumvugisha ajya byaka urabizi kuri uyu mukobwa wowe umusore araguhamagaye unjyanira iki ngiki nawe uri kweduye uri makiyaje sinakubwira unjyanira umusore iki ngiki ugeze mu nzu arafunga bakoze icyo ashaka murarwana ni gute wakwifata ukajyanira uwo muhungu amavuta ubuze kugiye kwashwa cyangwa ni kwa nyokomani na mwana wacu wapfuye atyo twebwe turitunze we kandi dutunzwe no kwikorera urumva ariko uziko dusiga tumeze nk'abari kubwagura wewe nawe ukagumana ubukene bwanjye nabugumana ariko sinakaza ubusugi bwanjye aho turumvikana ariko njye mpangayikishijwe n'abana b'abakobwa bari kubyarira iwabo mana yanjye umukobwa akaba azi ko iwabo baba mu nzu ingana na tuwarete urumva ariko agashaka ngo yuzuze reka nongere mbasuhuze cyane mwebwe dukurikirana umunsi ku munsi kuri Eric TV. Nshimira cyane abantu bakanze subscribe, wewe wayikanze uri uw'agaciro kuri twe. Bari hanze cyangwa bari mu Rwanda, ushobora kuri mu Rwanda mu ntara enye zigize igihugu, yaba amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengero bwaryo. Ushobora kuri no hanze mu ba diaspora cyangwa se uri umuntu utuye hanze ariko wumva ururimi rw'ikinyarwanda, warakanze subscribe, nawe turagushimiye cyane. Uwiteka guha umugisha aho waba uri hose. Aka kanya turi kumwe n'aba mukobwa umeze fresh, turi kumwe n'umukobwa umeze neza. Miss Popira Miss Popira kunyesebura umeze fresh, umeze neza, umeze neza, ndagusuhuje cyane. Yego murakoze. Ariko umva jya ushimira, ushimire n'abamama we. Ariko ushimira none se niba nashimira abantu bose batuye mu isi by'umwihariko harimo n'uwakubyaye n'uwambyaye se akajya akurikirana ibi bintu babaye ku telefone. Izi telefone zikosora zirabikurikirana. Abo mama hose aho bari bubahwe, bakoze ibintu birenze kugira ngo tubeho. Ako se ubundi wowe ukunda mama wawe? Ndamukunda cyane, se siyambyaye. Ariko akenshi abakobwa bakunda ba se, abahungu bagakunda ba nyina. Ariko ni naho mpamvu muhera mukababaza ababyeyi banyu. Yitorana mukaba yitorana. Abadamu umva ahora cyaha umukobwa we ati dore uratwite, dore uratsama, dore uragiye. Mbese amufuhira byinshi kubera nawe azi ko yabinyuzemo. Ariko umupapa mani afuhira umuhungu ati wakuze waretse kubishyibwa. Ni uko bigenda ubundi. Umukobwa se ni ukubeshya amwihorera. Umukobwa se? Ya impamvu abapapa batureka ntabwo baba bazi ibyo twikoza. Ya ntabwo bazi kandi aribo babibakorera. Urumva se wacyaha uwo muntu nawe ari aho ugera nawe ukabibakorera? Ubu uzi nyine ko nawe nyine ari bya bindi bisanzwe. Ubwo abapapa bo bari bigaye ababikorera abana babo sibo bacyahe. Ariko nyine ntabwo mvuze umwana we yabyaye, niba uri umupapa ukaryamana n'umwana umubyaye, umwana ubusha imyaka 25 w'umubyaye, uzi kuri umupapa wigaye, wigaye aho uri hose, wigaye kabisa. Niba ushuka mama ibijya gushuka abana babaho, se babaho batabaho, kereka kubabesha. Ese utari umuhungu wari wabashutse? Isi yarashaje. Hari umuhungu uzi se bashutse? Umuhungu bashutse barabashuka. Erega kugushuka ntabwo wajya kubishyira kuri public, ubundi barabashuka bakabihera ifaranga bakigendera. Ariko se mu by'ukuri kugira ngo umuntu asambanye umuntu ubwo umumama cyangwa se umumama n'umusore, umugabo n'umwana w'umukobwa cyangwa se n'umukobwa muto, nta bwumvikane burimo cyangwa aba bafashwe ku ngufu. Akenshi kesi ko ziba ziri ku ngufu. Ya uvuze ku kantu ko gushukanura nyibutsa mani, ibi bintu ntabwo nabyihererana. Isi irashaje, njye bashuka njye ndashukika nako ngo bagerageje biranga. Ahubwo iyo uvuga gutyo ariko njye wumva wamfatisha iki se? Uvuze gutyo uranyibutsa, iyi ntunza uranyibutsa, isi irashaje, umva igeze ahabi, habandi aho bavuga ngo haramanuka mani. Noneho wowe uremera kugumana ubukene bwawe ukagumana? Ubukene bwanjye njye nabugumana ariko sinakaza ubusugi bwanjye. Aho turumvikana? Si waba umukire ngo kubera wicuruje, si waba umukire ngo kubera baguha amafaranga y'uburaya. Ya ibyo bintu ntabwo bose ariho arizo nzira banyuzemo. Icyiza mbonamo
mu bantu babayeho indaya agashaka kugaruka mu mico myiza ayo mafaranga arayatanga agasigarana ubusa kugira ngo nako nyine ayo mafaranga niho yaba yarakozemo ibikogwa ariko akisha make ibyo bikogwa nyine agasa nyine yagiye wenda kwakira agakiza njya mbona nyine bavuga ati mana ibyaha nakoze dore amafaranga nakuye murekanya fashisha aba nyine ibintu nk'ibyo oya uretse nibyo ngabanyamagambo aho ngaho tuvuga ibyatuzanye Donc ibyo kubijyamo nta nubwo ari ngombwa nta nubwo bitureba. Usubwo mvuze nabe. Nakubwiye ijambo ngo isirashaje ugeze umaza ushaje gute? Mvuze nabe. Uvuze na umva. Nana kamaro ifite ibyo waruzanye ariko ngiye mpangayikishijwe n'abana b'abakobwa bari kubyara iwabo. Mana yanjye umukobwa akabaza ko iwabo baba mu nzu ingana na tuwarete. Urumva? Ariko agashaka ngo yuzuze. Yewe. Ariko uzi ko dusiga tumeze nk'abari kubwagura. Eh, wewe se. Uya sinjewe ayo magambo gukoresha ntabwo ari meza abumwe gatukisha bose abakobwa basigaye bari kubyara bikababaza ababyeyi noneho bibuze mu bintu by'ibishuko ni gute umuhungu yakubwira ngo nsura nawe ukifata ngo ndagiye nkaho ugiye kwaswa cyangwa kwa nyoko ariko se reka nkubaze nyine uri kubivuga mu magambo mabi kandi kwigisha ntabwo ari ukuvuga nabi nusu ushaka guhindura abigisho byakubwira nabi abo bigisho byaba iyo byabananiye nyine niba bikurikize reka kumera nk'umusazi we oya ubundi na mwarimu mu ishuri araza akabigisha ari kubaguyaguya ati muranze yego atiri mushasha ariko umva iyo mwamenyeranye muri ku murongo mwiza arabaritura wowe nange magambo ndi kukubwira ubwo naho ndi kuguhana sister we cyara wige abakobwa basigaye barananiranye umva ku buryo bugeze no ku rwego rwa rundi rwo tutifuza no kubonera mbese mbese imibare none se iwanyu hari hari umukobwa wananiranye nawe nawe pe ariko hano mfite none se niba udafite uw'iwanyu wananiranye uje kutubwira iki oya si ukuvuga ngo iwanyu warabigishije uw'iwacu nta mwana w'iwacu wapfuye atyo twebwe turitunze we kandi dutunzwe no kwikorera urumva bivuga gutyo ngo uw'iwacu ngiye nje kubibwira abana b'abanyarwanda cyane cyane abakobwa hano mfiteho umukobwa ndaza kuba preyingira videwo mwumve umukobwa w'igicucu umuhungu akamuhamagara ngo nzanira amavuta nawe akerera ukagira ngo ari kujya kureba se cyangwa sogokuru we se niba yaramutumye amavuta hari ikindi yamutumye okay noneho inyungu zivamo neza akenshi yuzanye amavuta niba yarayajyanye akayashira uwo muntu yaramushimiye warakoze njyewe njye nkunda kuvuga ibintu rero nkabereka n'ibimenyetso sinavuga ikintu wananga kubereka ikimenyetso nabatindi yereka nanjye mbumvishe iyi video noneho namwe mubwire mani ukuntu muba mubyumva nkabize gute oya bivugisha menshi bivugisha menshi mani uvuga ibintu nyine udafitiye gihamya ngaho tega amatwi nawe wumve uraza kumbwira yego cyangwa oya umuntu wantumye amavuta nanjye kuyamujyanira turaryamana ariko atari njye biturutseho twaryamanye byabanje kuba induru ndende aza kunteringa tewo nza kubimubwira byabaye kubyakira biramunanira nanjye kuyakira byaranze muri make waciye inyuma tewo yanga kukubabarira yanze kumbabarira no kumvugisha ajya byanga mbese ufite umutima wo gucira urubanza kuko wamuciye inyuma yego urabyemera ko wamuciye inyuma ndabyemera cyane ubu se indura yitwite cyangwa wamaze kubyara ntabwo ndayibyara kuko ntabwo iragira ukwezi aya tewe muri make afite igikomere cy'uko umukunzi we yamuciye inyuma afite icyo gikomere gusa nanjye ntabwo binyoroheye kubera ko nabikoze nabishaka wabikoze utabishaka gute se bagufashe ku ngufu cyangwa yarabigusabye akomeza bisaba kugeza igihe ubyemereye yarabinsabye ndamubwira njye mfite umugabo ntabwo bishoboka kuko tewe nabufata nk'umugabo wanjye izo detaye zose wazihaye tewe se ntabwo aba ashaka kunyumva umva ibi bintu rero biba biteye agahinda bishababaje mwumvishe ari gusaba imbabazi ari gusaba imbabazi se kubera iki ari gusaba imbabazi binyuze mu zenzi umukobwa yigiriye inama yo kuva iwabo ngo ajyanye ngajyana umusore wundi numvishe ko yakundanaga n'umusore yego yego uwo musore bakundanaga ngo baryamanaga nk'umugabo n'umugore n'umugabo n'umugore urumva ko yari yabaye n'umugore ariko byumve neza ariko yari sheriwe barakundanaga nyine ubwo n'ababyeyi bari babizi yego sibyo byumve neza umva ndi kubyumva tuze guhabanya umva ndi kubyumva noneho undi musore aza kumutuma amavuta yari uri umucuruzi ahari ariko ngo ntabwo bamubaje ngo amavuta y'iki wenda reka tuvuge ngo ni amavuta y'inka cyangwa se ni amavuta yo kwisiga sibyo yego ubwo se turafata ayahe reka dufate ayo kwisiga ubwo uwo mukobwa ni umucuruzi
Reka tufate gutyo kare ubucuruzi. Ubwo ni umucuruzi. Kuri abacuruza. Kuri kuvuga se ngo ni umucuruzi. Se waba ucuruza ukajyana amavuta muri muri ajyanira umusoro. Muri ghetto. Ariko bibaho arya abakiriya baba kubana ububaha umuntu akavuga ati nzanira iki ntabwo mfite umwanya cyase kinjyanire mu rugo ukakijyana kubera nyine uba nyine customer care hose ibeho no mu biro bya meye nyine yarahitanze no mu biro by'umusoro ariko mwaretse mujye mureka kutujijisha umutugire n'ibicucu bidafite ubwenge bidatekereza muzajye mufatira abantu bumva barerewe mu mashamba ni gute umuhungu akubwira ngo uri umucuruzo we kandi afite amaguru agomba kujya kwishakira icyo ashaka ahantu urabizi ko uri umukobwa wowe umusore araguhamagaye ngo nzanira iki ngiki nawe uri kweduye uri makiyaje sinakubwira ngo nzanira umusore iki ngiki ugeze mu nzu arafunga bakoze icyo ashaka murarwana ni gute wakwifata ukajyanira uwo muhungu amavuta ubuze kugira kwashwe cyangwa ni kwa nyoko mana okay turi aho ngaho ngo yajyanye amavuta kuri uwo musore yego atari wa wundi bakundana uwo ni uwundi nyine ni umukiriya yego ariko umukiriya w'amavuta babyumve neza amaze kuyamushira ngo habayeho imiguhana sibabyumvishe ha nyine byara ubwo yamushiriye aramureba nawe abahungu muratekereza kandi ntabwo wamucika wamwizaniye agomba kubyaza umusaruro none se buriya yamufashe ku ngufu cyangwa barumvikanye uremera ko yamufashe ku ngufu cyangwa barumvikanye oya njyewe ntabwo nakwemera ko yamufashe ku ngufu ntabwo umuntu yagufata ku ngufu ufite ubwenge buzima umwana bivamo ugahita ujya kumurega ukamushyikiriza ubuyobozi urabizi uwa mbere twaganiriyeho hajya ngo yicuye umusore yabisoje yamuhaye ibiyoga kandi baratanze abakobwa benshi ngo ntabwo mujya munywa inzoga ariko iyo mwageze ngo ahantu hatuje murakaminina ukagira ngo ni ihompe urimo gusuka amazi mani ya abakobwa niba kabeshye ntabwo banywa inzoga ariko ngo iyo mwageje hatuje murayinywa abenshi ubungubu byabaye ntabwo byabaye ku ngufu nako ngo nyine ngo baramufashe ngo bamufashe ariko uvuga ngo bamufashe ku ngufu bamuca n'ibise ariko njyewe iyo ngerageje mva nkashyira mu bwonko bwanjye nkatekereza ntabwo umukobwa bamufashe ku ngufu uyu mukobwa ahubwo barabivuganye cyangwa hari ibindi yamuhaye abakobwa dore ko twigira abantu bakarara kajya he nawe arabyemera yibagiwe ko afite undi musheri yasanzweho abana kandi n'umugore n'umugabo yanabivuze neza urumva ko n'uyu mukobwa asanzwe yarabaye umugore cyane rwose umva ubwo amazamu yari yavuye mu izamu noneho batera igitego kirinjira ntaribi uvuze ngo ubwo se we baguha umwanya amazamu yari yavuye mu izamu cyangwa we yari yavuye mu izamu reka tuvuge ko we ari mu izamu noneho ngo bari bagiye gutera umupira yigirayo igitego kirinjira igitego niyo yavuye mu mazamu yego bahita bamutsinda igitego mani mwagiye mufunguka mu bwonko mukaba abantu bakuze gusa mu mazamu habamo iki mu mazamu habamo iki ni umunyezamu we yavuye mu izamu yavuyemo kandi ugomba gucunga kugira ngo hatagira uri bwinjize igitego ya we yavuyemo icyo wakora cyose bakagukenga bungana gute bagukenge umva umupira bawunyuze hariya ariko ni umva nuza kwirengagiza ko bashobora kugutsinda igitego kurangaraho gato igitego kirinjira ko na reyo barayitsinda nta peri gatsinda oya mani njye ntabwo wansinda ntabwo ari uburangare nta peri baratsinda reyo bakayitsinda nizo hanze bakazitsinda ni umwaku ntabwo se buraya uzi ariko ko babatsinda nubwo n'uwo mukobwa yagize umwaku hari igihe babatsinda mwirangayeho ushishoje neza ukareba umupira ati uranyura hehe uraca hehe ndawukontura gute ntabwo bagutsinda bo tekereza wigowe uyu mukobwa njye wumva nubwo namushyigikira habe n'agatonyanga mu nyanja uyu mukobwa njyewe akomeje kumbana ikibazo mu mutwe wanjye ngo ni uko nyine ngo ndasaba imbabazi ngo mbabarire umuhungu uyu mukobwa undi uyu muhungu njyewe namubonye aka kanya namukora mu ntoki ariko kumubabariye yaramubabariye ariko uyu mukobwa ashaka ko basubira mu rukundo none se mu rukundo gute wabana n'umugore reka ikosa ribaho gusitara bibaho gusitara bibaho nibyo muri kwifashisha muri iyi minsi ngo bibaho none se wabonye ko ahantu hari ibuye ni gute wajya kurisitaraho kandi ubizi ko ririho none se ubwo uremera ko umuhungu yakata umuhungu yamukatira uyu muhungu njye uva turi kujyana ku murongo ahubwo uyu muhungu ameze bo
Ako se video y'umuhungu nawe nabo bamuvugishe nabo nabo yifite. Video bavugisha umuhungu. Nayo ndayifite. Ndunda yifite ma. Se yavuze ikiwe. Umuhungu oyaravuze ati narakubabariye ni yaramubwiye ati niyerwe ajya kubikomplika yaramubabariye sinabivuga mu magambo yanjye mutari kubyiyumvira reka noneho reka nabyo mbishiremo mu byumve ibyo muhungu by'umuhungu kuba wabikurikiranyera ariko ye ngo niyo mpamvu batazagira njye umva njyewe murambi neza mu wawe ndo ariko ntabwo buri cyumweru watembera ukabagera Nuko zagati munozi wowe nakunze nembera. Okay, reka mwumve nyine. Zise Fabiola. Ego ndamuzi. Wigeze sumukatira ngo abimenye ko? Ya nge nago nigeze mukatira amakosa niyo ya mukatiye nge nago nigeze mukatira. Imbabazi ashaka nizo kugira ngo mubabarire musubirane. Sitana byo ntabwo byashoboka ariko kumaho namubabariye kera. Akakanya Fabiola ari kukumva. Yumva tuje nta kibazo nta rubanza mukira nyine ni umuntu kandi Kristo turi abantu byamubayeho yumve ko nge namubabare nta undi mutima mubi ariko gusubira naho na urabyumva ntabwo byapfa gushoboka umusore we ntabwo ngo ntabwo byapfa gushoboka kuba yamubabare umva yamutembeye byahataye uyu musore ni umva ni umujya mama ariko n'imbabazi zo yarazimuhaye ngo ariko ibyo gusubirana ngo nibiriho birashashe uyu mukobwa baramubajije ati iyo ndabagute bamubajije ngo ufite indase cyanandu ufite ngo indara afite ariko ntabwo arageze ukwezi ubwo si iyo ndirimo hako se nge ndi kubona uyu mukobwa ari no kubeshya ubwo gashaka kurindagiza uyu muhungu ariko uretse ko nawe abakobwa umuhungu se baramurindagiza gute oya hari igihe umukobwa aza kubwira ngo aragutwitiye ashaka kukumva ngo umuhe amafaranga ntuse atwitiye uwo muhungu nawe uri kubyumva nabi hari igihe umukobwa aza avuga ngo aratwite cyangwa ashaka kukumva se yavuze ko atwite iyo ngo atwite nanjye simvuze ngo atwite iyuyu navuze ngo abashaka kukumva icyo uri buvuge ikiri bukuvemo nose akabizana no kuri radiyo atabizi hari abakobwa ameze nk'ababa barariye uburozi cyangwa urusenda ukabona ibintu abishyize ku karubanda n'ubu yabijyanaga he kuri radiyo ubwo nyoko byamunaniye se ko kurwawe byamunaniye bene wanyu byabananiye kuri radiyo niho bari bugukemura aho ni ugusaba imbabazi gusaba imbabazi iyo atabizana kuri radiyo wari kubibimenye wari kubivugaho hari igihe twishyira ku karubanda kandi ibintu biba bitari ngombwa no kubishyira ku karubanda usa nk'uyu wagiye kuzana kuri radiyo ngo bigende ariko ngo ugiye gukira igisebe urakirata kugira ngo banagushakire umuti none ari kukirata yari kubiherana yari kubiherana bikamwangiza bikamwangiza siko byatuma unasara ubundi se ni iki kirenze ko yasaze gutya ubu se nta wundi nta musore utabyumvise ibintu washyize kuri radiyo ni nk'aho mbese igihugu cyose kiba cyabyumvise uwo musore yagerageje gusabwa imbabazi ntiyabyumva umukobwa ashaka ubundi buryo yakoresha kugira ngo umusore abyumve yahamagaye kuri radiyo noneho barabahuza umuhungu avuga uko abitekereza ntusi byavuje se wabyumvise ubwo radiyo niyo yugize mbese igikoresho cyose ubwo niba baguteye inda ajya kuri radiyo ubivuge niba ugiye kwaka kuri radiyo ubivuge ntabwo ari byo mvuze none navuze ngo we yagerageje gusaba imbabazi umuhungu aramukatira ariko yakoresheje ubundi buryo akoresha imbuga nkoranyambaga akoresha radiyo bashobora kumuhuza nawe yumva icyo umuhungu atekereza si byabaye abakobwa ko basigaye bazihurutura baba bakazihubuzamo umva wagira ngo ni iki se wajya ngo n'amazi aba ari kumanuka mani hari ku mugende basigaye bakoresha tekinike yo gukuramo amada wiyayikura muri ya mukobwa ariko ngo aka kanya kugira ngo utegwe inda ngo wagire iki ngo warwara sida sida uzi ko bayifasha nk'ikintu cyoroshye nanone abakobwa mwisubireho gute mbese ni ukubera iki kese zose ziza ngo baba bafashe ku ngufu njye nabazaga uremera gufatwa ku ngufu ko bibaho njye ntabwo mbyemera ntabwo waba uri umukobwa muzima ngo bagufate ku ngufu we umuntu tutari kugendana kuri uyu murongo azashake kugufata ku ngufu niyo uba wabyiteye nawe utagiye guhura n'abo bahungu ntabwo bagufata ku ngufu sivuze ngo ntabwo bibaho pe ushobora kuba uri kugenda nijoro ugahura n'ibisambo bikagufata ku ngufu ariko hari abantu baba bafite ibintu bitumvikana kujya gusura umuhungu kandi uzi neza ubundi ntabwo ari bwo bwa mbere ntiyagufata ari wowe wa mbere kandi waramukoreye amakosa agomba kubikora ariko abakobwa dutekerereza kure iyo ngiyo ntabwo twakwivumburira ibintu ni gute umuntu agutuma amavuta ngo nzanira nawe ukifata ngo ndagiye kandi uzi ko aba muri geto ngo se twanzuye iki ababarigwe n'ababarigwe n'ababarigwe bamubabarire ugende
umusore niba ari kwiyumva mubabarire ahubwo se reka mwibarize wewe uri kuvuga ibyaho ngaho iba nawe barakundana nka Nyambo na Steve Brown badakundana ke numvishe nkuru mu gitondo niba ari incamugongo niba ari ibyishimo numbaze byabyambo na Titi Brown rero ngiye byandenze umva nabuze none naho nabihera nabuze uko naho abanyarwanda makuru mbese ndikumva ku mutima uri guteragura ngo umuntu ashobora akaboko mu mwobo bagafata akabafashwe Nyambo na Titi Brown ibyabo byagiye hanze ubivuga nka haka ibyabo byagiye hanze iriya nkuru niba ari impamo ntabwo ngiye nyishyura akadomo kwa rimwe ni impamo ngiye ntabwo nyishyura akadomo kwa rimwe ni impamo ngo nyambara twite man nyumva neza ariko ya nyumva neza ushaka kugenda mu magambo nyumva neza navuze ati inkuru ntabwo nshize akadomo kwa rimwe ariko niba ari impamo oya waba uri umuhanga oya none se niba atari impamo uri umuswa niba atari impamo cyewe ubundi njye buranyobera ni gute waza kuvuga ibintu kuri kamera utamufitiye gihamya ni gute waza kuvuga ibintu se atari impamo niba ikintu cyageze ku mbuga nkoranyambaga urumva babiri batatu barakivuze ni gute byaba atari impamo gihamya ufite ni iyihe njye ndayifite mani ni gute wambwira ngo nabwo ngo na gihamya mfite kandi mba mfite video ibigaragaza mbese ufite video ya Nyambo na Titi cyangwa ufite video y'abandi y'abandi bavuga kuri nde kuri Nyambo na Titi Brown ko nunza Nyambo yagiye kwerekana Titi Brown mu muryango iwabo byabayeho ni foto narayibonye warayibonye ukeka ko yavuye he mama wa Nyambo yari iri hagati yari hagati ya umwana ako Nyambo na Titi Brown ngo bagiye kukerekana bagiye kumwerekana oya reka noneho bagiye kumwerekana ariko basigaye batwerekana natwe baraberekana ubu niyo tekinike yaje ariko mbere niyo basigaye berekana abahungu kandi ubu kandi mbere byose birabo oya mbere umuhungu niwe wabanzaga kujyana umukobwa yenda Titi Brown nawe yamukuyeyo ese fo hari foto none se hari foto ufite oya twebwe turebe ibihari oya noneho ikirenze ibindi bari kuvuga ko anatwite kandi ko banabana ku gisozi ubu bivuga ninde dore nguyu ntabwo tubijya tubesha ndatubwira niba ari wowe wamuteye inda ya se wabitubwira oya njye ndabibabwira ndabibumvisha mu byumve Nyambo nk'umuntu wabonaga Titi yo yaragize n'iki yazize n'igitsina kidafite aho gishingiye n'iki ubu ngubu uwitwa Nyambo ndetse na Titi Brown bari kubana nk'umugore n'umugabo ndetse bafite ubukwe itariki ikintu cya mbere Titi Brown yajyanye na Nyambo kureba nyirabukwe burasirazuba ariko amakuru ava ibukuru avuga ko uwitwa Nyambo yaba atwite inda ya Titi Brown ehe nabyimvi wabyiyumviye ariko uwo muntu niwe wayimuteye uwo muntu numvishe ko ari kamarade ni kamarade uri kubivuga nyine kamarade wibuke nawe ko afite ikibazo cy'umugore wamunaniye kamarade nayo ifite ibibazo byo mu muryango umugore yaramunaniye yaramutaye abana ntabwo azi umwana uburyo abayemo ariko mani nawe reka aze atubwire ukuri kuko ntabwo wakumva ukuri ngo wange kukuvuga ntabwo waba uzi ukuri ngo wange kukuvuga umuntu wahuye n'ikibazo uwo wigisha abandi bafite ibibazo yee akenshi ubundi iyo ufite ikibazo uba wumva nawe ufite umuhate wo kuvuga ibibazo by'abandi uba warize muri kaminuza y'ibibazo mani ufite uva uba warasoje amashuri y'ibibazo urumva kamarade umugore ntabwo babana umugore yagiye kugenda ngo ajyane ibikoresho byose arajyana mu nzu ngo aka kanya usibye kumwandikira ntabwo yamuhamagara ngo ntabwo yamuhamagara ngo mva noneho ngo nta nubwo azi umwana we uko ameze kandi ngo aramukumbuye ariko ngo yari yarabibonye mbere ko umugore we azamuta yego arabyivugira yanga kubireka yamva yanga kubyemera ariko nyine ngo akarota n'inzozi ngarota inzozi ngo batandukanye yabibwira umugore we mu gitondo umugore we ngo aramubwira ngo ntabwo ubeshya nyine asa nk'utabyitayeho ntibyamugiraho ikibazo yari yarabibonye kera ariko ubundi niba umugabo abangamiwe bya hatari n'umugore kandi ubona ko n'umugore mutazabana ubundi uburambiranye nawe ngo bigende bite niba ubonye ko bitari kugenda neza mu rugo rwanyu umwe naho ari undi agende n'undi asigare mu buzima bwe ubwo se umva uwo muntu uri kuvuga kuri Nyambo na Titi akavuga ko Nyambo afite inda uwo muntu ibyo bintu wabyemera
kandi nawe afite ikibazo cy'umugore. Oya, ntabyemera. Nese umuntu ufite ikibazo ntabwo yavuga iby'abandi? Aya. Kuba baragukiniye wose bavuga ngo ufite ikibazo, wowe kubera icyo utabona iby'abandi ngo nawe ubivugeho. Ukeneye kubandi se? None se we atandukana n'umugore we. Kamarade natuze. Nyina atandukana n'umugore. Abanze basubirane n'umugore abone ijambo. Nta jambo afite. None se? Watandukana n'umugore we nawe baramuvuze. Niba nawe wabonye nyabona Titi Brown umva nyamba twite kandi nda Titi Brown bana bana nawe reka bivuge. Ntiwavuze uri kubyumva se? Ariko njya numva ngo nandi uri vugira ubusa ku musozi. Gute? Byo bavuze kuri nyamba ngo bigiye gusohoka. Cyese? Oya, ubundi musaza avuga ne aravuga akagwa ku ijambo. Aravuga ku ijambo. Abenshi bafata umuntu mbese nk'ikigoryi. Nahari igikoresho cyabo bakabona ko umwuka umuntu aba atawukoreye mane yabyuka yanywa igikoma girishya mu cyayi kugira ngo aze kubona kuno ari bubabwira amakuru meza. Ariko bagasambira ibintu hejuru. None ibyo navuze bitangiye kugaragara. Akosa gucikikana. Banyamba inda yawe yifite. None ndibuka nyambo se inda yo kubyara avuyemo ndibuka nyambo bamushingira nsabe nsabe nagiye cyabivugaho ya bamutumira kubera bakinana muri mayi hati nyine bakundana akavuga ati imana nibigenza neza muri mayi hati tuzashakana abantu twajya ngo n'urukundo rwa nyago bakakitinga nk'abakundana haza kuzamo titi icyo gihe nibwo yavaga muri gereza yego titaraza arabititiza Yes we titusi yatangiye kwa yatangiye kwamara muri ziriya ndirimbo yajugumira ari kuyibyina na nyambo nibwo n'izindi nyinshi uyu mwaka bajugumira abatangiye bajugumira barajugumirana barakomeza none bigeze no kugwego rwo kumutera inda Hey, yes way. Kuba byabibabaje. Nago umva nago tubihagaze neza ko yaba yarabitaye. Yibuka ikamaradi yavuze ko ihari. Nago ayumvishe se. Ntabyumvishe. Ngo nitari kibuka irahari. Ariko se uyu mugabo reka tumwizere. Nago yavuga amakuru y'ibihuha umugabo wishoboye gutya ufite indinga na gutya umutwe ngana gutya kwa kwemera. Hey, ituza se. Nago yavuga ibitari byo. Abihagaze fresh. Ya. Hari se amakuru yawe yarayakuyehe kwa Titi kwa Nyambo. Erega hari abashakisha amakuru akaba atakwicara. Nijoro ku mugoroba mu gitondo saa sita mbese akaba ari gushakisha amakuru. Se yirukanye umugore kugira ngo azajye gushakisha amakuru no ku manywa. Hari n'igihe ubona umugore ari sitiresi wawe arega. Ya ukabona umugore ari kukubangamira. Ariko yivugira ko yijyanye. Ikibazo rero umugabo arabivuga ariko umugore ntabwo aboneka kugira ngo nawe abidefende. Nta mwanya bifitiye. Dushobora kuba twumva umugabo ariko n'umugore ari mu makosa none se ubundi akenshi umugabo si we ikibazo mu rugo uyu mugore wamusize mu rugo akigenda se ni ukuvuga ko iwe ntabwo ari abakire se babayeho neza ntacyo bari babuze basa neza ngo yatwaye na televiziyo avuga ngo ni umugabane w'umwana cyangwa uyu mugore yigendeye cyangwa wasanga iki kigabo ari ikiremba kandi bafitanye umwana hari njye biba nyuma mani ya ukabyara umwana umwe nyuma bikanga bikinjo waje gakara hose tubira wiye none yagiye ahunga iki buriya kamarade arasenga buriya arasenga ushaka kukwaturiraho umuriro ukakwaka ukakwakira ntabwo wasenga ngo umuriro ukwakire nyine ashaka kukwaturiraho wewe kabone wawe birahindutse ibyo wivugisha bigahita kubera mvuze ngo yaba ari ikiremba se noneho umugore we yagiye kubera iki tangiye kumutwa kandi ubona ari umugabo umva ukomeye umugabo ukomeye ni umugabo ubona ko yifashije bajya bacunga ni mu kinyarwanda ngo umugabo ni iki umugabo si ubutunde none se warekeye dore nanjye yifashe dore ndamuretse atanyifashe ngo njye yamujyanye reka twisubire kwa Titi Titi Brown ngo ni umusore mwiza muremure na Nyambo ni muremure basi babyara akana ahubwo ko mbona Titi Brown amaso yamuhiye iyo ari kumwe na Nyambo njye mbona azamutera iy'abane arega ariko se nk'ibyo bintu si ariko se gute ibyo mwese ni ubwa mbere kuri gute mwigira ibiri marimba mu mutwe wa mugani wabigiyeho bijya reka gutukana agaganira neza wagira ngo bakurimye mu mutwe nawe sinzi ikibazo ufite kuvuga ko azamutera iyo abane sibwo ni ikibazo ya ariko se wabivuze uko biri gute se niba yaramuteye inda ni indimwe yamuteye inda enye oya wasanga batari gushishoza neza baramuteye iy'abane kuko umva yaturutse nk'igiriya yitariye ahita birangiza amazi nyine wari usorara kandi nyine wari uvuze ngo amaso aba yahiye iyo uri kumwe n'umukobwa utekereza cyane
bafite cyane cyane bo bashobora kuba bafitemo ikintu cyo gukundana urukundo rurambye bo bakatubwira ngo ngo ni hajya ni pranka oya ngo ni abyaba besto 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 rero ngo ariko besto besto nanjye ntabwo mbyemera oya ibintu byaba besto biri kugenda bicendera bigenda gake gake bizarinda binava ukabura besto w'umuntu ngakwa kabisa ngaho kumuterura ngaho kwita ko wafasheho ngaho kunyweshanya ngaho muri guhoberana n'izuru distance amafanta niko tutabushaka wowe ibiki se kandi kuya waho umva bara umva barahoberana ukabona n'izuru distance hagati none ubwo wanyuza mu rushinge cyangwa urudodo ibyo bintu bibaho cyangwa biba byabafashe mane bora n'abahanzi babyumvikana n'abahanzi n'abahanzi ariko mwagiye mugabanya mugabanya ivugo abahanzi se nibo badatekereza abahanzi baba barabateye umuti wo kudatekereza n'abaye ari ukuri bakundana byaba ari byiza ni beza bose ariko bakareka kutubeshya nk'abanyarwanda kandi icyiza yagiye kumwerekana mbega umusore berekanye mana yanjye iriya foto yari iy'abantu hari kugomba no kuturya undi musore berekanye mu Rwanda n'indara musore berekanye naho undi nzi nje ntabwo mba mbazi ariko uretse nyambo ariko titi yigeze kubivuga ko yerekanye nyambo iwabo tarasha ariko abantu barabana titi adafukundi foto wasanga tarashatse kuyigaragaza ariko nyine iriya bakayigaragaza ariko nta kintu batari kutwereka baraterurana barahoberana bararyamana bararyamana yego bararyamana bararyamana gute se ariko ubundi ariko aba besto si baruhuka se bakaryama ku gitanda oya ibyo bintu hari ahantu wari wabibona baryamye reka tuvuge ibyo twabonye reka tuvuge ibyo twumvishe mbese si wumvishe ari ukumubwira ngo nguyasanze nguyo yamurakaje ngo aragenda akivumbura ngo nyambo yagera kwa titi ngo agasanga yiyambuye imyenda ngo adashaka kumuvugisha ngo yiyambura cyane ubwo si iyo yasanze yiyambuye imyenda yivumbuye sajya kumubwira utujambo twiza kugira ngo yishime abivuga se ataryamye ngo amuryamirize ni mesaje zo muri telefone mesaje iyo umuntu ushaka kugira ngo acyururuke nyina yagiye aramuryamiriza aryama afite stress wowe ukandika mesaje ugasaba imbabazi akicu akayisanga akayisanga yaravuze ngo asanga yiyambuye noneho ngo yivumbura cyane ngo iyo amugezeho ngo asanga yiyambuye ariko si ibyo bintu uko bitaranga abanyagiso basabana abanyagiso reka bafite kontorori gute se ariko cyangwa bafite abakontorori oya kubera ko Titi Brown abizi nibwo yari nibwo avuye muri gereza muri uyu mwaka yamaze igihe avuye ese amafaranga bamuhaye yo kumufasha ni menshi cyane ntabwo yari gutuma nyine ariko wasanga n'amafaranga yamushutse nyine kuba yaravuyeyo bisobanuye ko buriya yari afitanye umubano mbere na nyambo nyine bataramu ariko ngo ubundi ngo abakobwa bakunda umusore uri mu bibazo ntabwo bari baziranye mbere se njye ndi kubona bari baziranye mbere noneho bamukura mu buroko akaza yahinduye ntabwo bari baziranye none bamenyanye uriya mwaka gusa mbese mbere wari ubazi ntabwo twari tubazi ariko ibintu iyo utaraba umusitari si ubundi n'indi uba ukwitaye n'indi uba ushinzwe kukumenya se usanga bari batarajya mu bintu byo gukina ba nyambo na Titi Brown ataratangira ibintu by'imizi cyangwa akiri hasi ariko nyine bakaba bari baziranye bisanzwe gufungwa kwa Titi kwamugize umusitari hagifungurwa hahise hashya harakongoka mbega nyambo ngo arahaze imyamana yanjye nyine ngo bamwakiye kugira ngo bamufashe bamurinde akababaro ko kwigunga bakazajya banamusura ariko byaje guhinduka birakura nyambo we umva yaramani yashizemo umuriro haraka haragurumana narumiwe ngewe buriya ako nyama ngo nibwo bwa mbere yigaragaje kuriya ya mbere ntabwo twari tumuziho uriya mico ukuntu ingeso zigenda zikura akagenda yiyambika ubusa gake gake amaposteyi umva gupostinga amafoto atandukanye yiyambitse utuntu tugera hano tw'utumina ukuntu ari kumwe na Titi Brown babyina mbese umva bitangira guhindura isura story yiwe ya kera urayizi iki story yiwe ya kera ya nyambo se uko yafashe sheri wiwe wa mbere amukinyuma ya ntabwo nyizi ubwo se ubahe dushonesheje arayiye dushonesheje agira icyo umuvuga we nta n'ikintu umuzi oya njye se ubwo ibyo bya mbere nabimaze nta n'ikintu umuzi oya njye mvuga ibigezweho mani mvuga ibigezweho ngomba ibigezweho ni ibyo na Titi Brown nyamba mwigeze gufata sheri wiwe amushyi inyuma yari yararahiye kuzakundana n'umuntu n'umwe none na Titi atuye hasi afite nyine ubwo abonye umuvanayo
ubundi iyo mukundana iyo mukundana nimugira icyo mwunguka nacyo muba mugezeho ariko se reka mwibarize uriya nyambo urabona ubwiza afite ari nkawe uri umusore mukagira nyine relationship hari ukuntu wa mprovoka nyine ukamutereta nyambo se ndakubajije ndi umusore ngo nirete nyambo ndakeka wabyumvishe oya nje mbaho ndi umusore ntabwo napfusha umwanya wanjye ubusa ngo najya gutereta nyambo ubwo se simo gusubira nimwe kujya ntabwo unyumvishe nabi nyambo akigera muri Kigali bus uri umusore reka kurira ku byaka kanya wa mungari ndi umusore ubwiza afite wa mutereta ni wa mutereta ntabwo namutereta ariko ndi kukubwira nawe ntabwo uri kubyumva namuteta mushaka aho se yakwemera kose yakwemera uri umukobwa ahubwo se nge dutingane se ziko byanshanze narimbajije ngo ubaye uri umusore n'uwo uhita kubihindura nyine nakubwiye ngo wambajije ngo ndi umusore natereta nyambo ntabwo namutereta nyine n'ese wowe wahekenye igisheke barangije guhekenya ese baramuhekenye wasubira mu njumbure bakuyemo ibijumba se haba harimo ibya bindi by'imifene byo bita imifene bya tayimani ariko jya uvuga neza ariko njye mvuge neza gute ushaka ngo njye mbaheka ese ubwo uvuze neza hari ikintu mvuze se navuze ngo niba utabyumvise basi wiyo akabanga oya niba ubona ko abantu b'ababesito bari kwikoresha biriya ukabona mbese amabizu bari kuyahana bari guterurana nawe ukaza ngo uri wikubita mu mata nk'isazi ngo ugiye gutereta uzi nakanyuzeho uba uzi ko utari gusubira mu njombore ariko ibintu by'abazungu byageze mu rwanda gute se gute biriya bintu bya Titi Brown n'uriya mukobwa ni iby'abazungu ni iby'abazungu se ubundi abanyarwanda benshi si bigana iby'abazungu ariko se dukora atari iby'abazungu wa mungana ibira ko ari ibyo kuri kamera atari kuri kamera ibyo tutabona ibyo tutabona mana we iyo ngiyo mu mwijima bikoresha ibiki burasi bararana nde nande nyambo na Titi Brown ntacyo bigutwaye ntabwo ntabwo tubimenye oya oya none se erega ubundi iminsi y'umujura cyangwa y'igisambo ni mirongo ine ibibazi ariko nyambo ashobora kuba bahiga ubwiza bahisha bamutanze muri gemu n'abandi benshi abakobwa bamutanze muri gemu na wa mukobwa wo patina besha ngo akundana nawe nyine patina ashobora kuba besha kuko uriya mukobwa we ni mukuru cyane si umuzira ndamuzi umukobwa munini cyane ukundana na patina ndamuzi ariko nyine wivuga ngo nyambo ashobora kuba ari mwiza erega umuntu akubera mwiza mpamvu mujya kumuvuga mugasobeka ujya wivuga gutyo umuntu akubera mwiza iyo abona woroshye ntabwo wajya guhekenya ibuye urumva uri kwirebera nyine uri kureba ubuse tuvuge ngo uri kureba ibyo bigambo uri kureba yenda nk'inanasi mvaya kuri gutura amatwi ariko zibaho ngaho mbanze mvuga nagiye n'ijambo ko udafite icyo kuvuga kizima reka ndigure oke nakubwiye ngo ntabwo wajya guhekenya ibuye uri kureba inanasi kuva akaba inanasi kaba koroheye ya nshatse kuvuga ikirere nshatse kuvuga ko niba woroheye umusore akabona uroroshye icyo ashaka ngo ya wakimuha kandi atakibura mbese ntabwo wajya kureba undi wajya kukugora ati ngiye ndashaka amafaranga ngiye ndashaka ngumba iki n'iki oya yarebye uworoshye none bageze ku ntego yo kumutera inda aho kandi urakumva ute se ya inanasi ninde ibuye ninde inanasi reka tubyihorere oya tubyihorere wabiretse oya wabiretse oya ubundi se wabiretse kubivuga mva nunsakurize uziba mvuge ijambo maze mvuge ndi kuvuga ukuri ndi kubwira ukuri abanyarwanda atari inanasi n'ibuye kubera iki se ndi kubi mva ndi gusa nk'uri kubigereranya simvuze ngo ni ibuye ibuye reka turigereranye na Titi na Nunza reka turigereranye bariya bakaze urumva arisa nta nubwo waza umubwira amagambo nk'ariya umuryoshya ryoshya naho wamuhera nyine akubwira ngo uri igweja nta kintu waza uvuga uri igweja yego ubundi niba ahantu bagufungura ubona aho uri bunyure ni gute utanyuramo unyuramo ukagenda ukabona inzira ugakomeza ariko iyo usanze hafunze usubira inyuma Titi Brown yageze kuri nyambo rero abona harafunguye afite aho kunyura bari impamvu bahisha atabagiyeho ni uko azi ko atabona aho kunyura aho turi kujyana ariko tujya he tujya he tujya mu bisubizo tuva mu bibazo mani mwagiye mutekereza mugatekereza neza mukareka gutekereza nk'abana b'impinja uriya mukobwa wa mbere ubateye inda ari uko byagenze gutya na nyambo na Titi Brown urumva hari ahantu bataniye uriya bateye inda rega yarasakuje
Ya none gusa kuza kurimo. Uri abateye inda byabaye nko kugwa mu gishuko. Sabaye nko kugwa mu gishuko kandi niba yaraguye mu gishuko yari guceceka narushira ku karubanda. Akareka kuvuga ibintu byinshi. Ubundi kuba ufite ikibazo baraguteye inda si ngombwa kujya kubibwira umunyamakuru cyangwa kubibwira abo kuri radio nuko byamunaniye byakunaniye siko byamunaniye uri kubibwira abo kuri radio se ni nyoko bitse kugushira ku karubanda gusa nuko titi na nyambo bashobora kwihikira ikinyabupfura cyangwa se basi babivuge bikagenda mu mucyo titi brown na nyambo rero nabo ntabwo bagakwiye kutwereka ibintu nka biriya ubundi niba bakora n'amashitani niba yakoreye iyo ngiyo bareke kujarajaza urubyiruko mani akosa ari kukujarajaza ari kujarajaza reka tubyihore oya wivuga ngo reka oya ntabyo kubyihore reka mbishyire ku mugaragaro wivuze ngo tubyihore ni gute njya kuvuga ukuri ariko ukabyihorera ese ukuri ufite ukuri ukuri mfite abadukurikiranye bayo oya reka indirimbo z'umutwe Jeanne d'Arc mani no oya bagende mu kanwa Jeanne d'Arc bareba indirimbo ziwe Jeanne d'Arc se Jeanne d'Arc biki tutaravuga nyine bareba indirimbo ziwe indirimbo zimeze neza kandi witeka komeza gufasha ugasezerere cyangwa bimeze no gusengera nyambo na Titi Brown bataratera inda yabo iyi abasezerere kuve muri ibyo bye bye.